Yesu ashimwe, Umwami ahabwa icyubahiro. Reka dusome Yohana igice cya 2, umurongo wa 1 kugera ku wa 5. Dusome Yohana igice cya 2, umurongo wa 1 kugera ku wa 5. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo waho uravuga ngo: "Ubukwe bw'i Kana." Ku munsi wa gatatu hacyujwe ubukwe i Kana y'i Galilaya, kandi na nyina wa Yesu yari ahari. Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe. Nuko vino ishize, nyina wa Yesu aramubwira ati: "Nta vino bafite." Yesu aramubwira ati: "Mubyeyi, tubigendanyemo dute? Igihe cyanjye ntikiragera." Nyina abwira abahereza ati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Amen. Imana ishimwe. Iyi nkuru ni inkuru y'igihe Yesu yajyaga mu bukwe bw'i Kana. Hanyuma ariko ahageze hano i Kana, bari barahuye n'ikibazo, bahuye n'ikibazo, bagize ikibazo, ubukwe burimo, ubukwe burimbanije, havuka ikibazo. Muri ubwo bukwe rero cyari ikibazo cya vino. Vino iba nkeya, abashyitsi cyangwa se abatashye ubukwe ntacyo bataramara kunywa, vino birashize. Bivuga ngo hari abari baherejwe, hari n'abatari bagerwaho. Vino ishize rero, nyina wa Yesu ariwe Mariya aramubwira ati: "Nta vino bafite." Nagira ngo nkwifurize uku kwezi uzasenge, ugende ubwire Yesu ibikubabaje, ibyo udafite, n'icyo ubuze, n'icyo wifuza. Tubwize Imana ukuri. Iyo tuje imbere y'Imana, tubwira Imana ikituri ku mutima. Mariya hari ikibazo cya vino, aragenda aravuga ngo: "Nta vino ufite, nta vino ihari." Genda ubwire Yesu uti: "Yesu, iki ngiki, Yesu, gutya ni uko bimeze, Yesu, byifashe gutya." Imana niyo ifite urufunguzo rwa byose. Muri Yesu Kirisito twaherewemo byose, ibyo mu isi y'umwuka n'ibyo mu isi bifatika. Shishikara usenge, ufungure umunwa, ubwire Yesu ibyo udafite cyangwa se ibibazo ufite, ubwire Yesu ibitagenda, ubwire Yesu ibikuruhije, ubwire Yesu aho unaniriwe, ubwire Yesu uko byifashe, aho yagutabara. Wese aramubwira ati: "Mubyeyi, tubigereranyamo gute? Igihe cyanjye ntikiragera." Nyina abwira abahereza bati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Hanyuma numara kubwira Yesu, naho kwizera ko yabyumvishije. Hano Mariya nyina wa Yesu yamaze kubimubwira, Yesu aramusubiza ati: "Tubigereranyamo gute ko igihe cyanjye kitaragera?" Igihe cyahise cyo gukora ibitangaza cyari kitaragera, ariko kwizera Mariya yari afite, ko yari azi umwana we uwo ari we, yari azi ibye. Hareruya, yari amuzi. Imana ishimwe. Birasaba kumenyana na Yesu, birasaba kuba uzi Yesu, birasaba kuba warasobanukiwe Yesu. Muri uku kwezi cyangwa tukihata kumenya Yesu, cyangwa tukihata gushaka Yesu, cyangwa tukihata gusobanukirwa Yesu uwo ari we, cyangwa tukihata kujijukira muri Yesu Kirisito. Hareruya, Kirisito yubahwe, Kirisito yamamare. Icyampa tukamenya Yesu wadupfiriye arinde, uwo ari we, ko nitumuhishukirwa turamwizera by'ukuri, ko nitumenya uwo ari we turahagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwose, bo tuzaba tumwiringiye, tumwizeye. Tumenye uwo ari we, hari ibiri butuvemo, hari ibyaha tutazongera gukora, ko twamenye ngo Yesu wacu n'uyu, Yesu wacu nicyo atwifuzaho, Yesu wacu ni uko ameze, Yesu wacu ni icyo ashaka, niba akunda, niba iyanga. Nitumubimenya, nitumumenya, turamenya ngo Yesu akunda ibi, Yesu yanga bibi, tubihishukirwe maze tubireke, tuzibukire icyaha. Ibyo bizadufasha gutungana kandi bizatuma n'ibitangaza byacu bitugeraho, ko tuzaba twamwize, tuzaba tumuzi. Haleluya. Nyina Mariya, nyina wa Yesu, agenda abwira abahereza ati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Nk'uko kwizera, nagira ngo nkubwire ngo izere muri uku kwezi, icyo akubwira cyose ugikore. Yesu nakubwira ngo iyi ngeso yihane, uzayihane. Yesu nakubwira ngo ahangaha babarire muri uku kwezi, uzababarire. Yesu nakubwira ati: "Iki kintu bigenze gutya, kishyire, ruhesha umugisha runaka," uzabikore. Twumvire, twumvire mu izina rya Yesu Kirisito. Yesu nakubwira ngo: "Hagarara, buretse ndindira," uzabikore, umurindire. Yesu nakubwira ati: "Komeza mwana wanjye, turi kumwe," uzakomeze, ntuzahagarare. Yesu nakubwira ngo: "Kebuka wirebayo," uzabireke. Imana itugize neza. Yesu aravuga ngo kiranuka, uzakiranuke. Muri uku kwezi harimo kwizera, harimo no kumvira, harimo kandi no kubwira Yesu icyo tubuze. Imana ihabwa icyubahiro, ni Imana yumva gusenga. Iyo ukomeje iki gice cyose, vino yarabonetse, vino nziza, ariko byabaye kuko Mariya yizeye, umuryango ntiwaseba. Turashimira Imana ikuraho igisebo, turashimira Yesu waje kudukuraho igisebo, turashimira Yesu wazanye vino nshya. Kandi ajya ngo utangarize ngo uku kwezi ni ngo dukeneye vino nshya, dukeneye vino nshya. Haleluya! Ukeneye vino nshya yo gusenga, ukeneye vino nshya mu kuririmbira Imana, ukeneye vino nshya mu guhagarara mu bikorwa byawe bya buri munsi, ukeneye vino nshya. Imana ihimbazwe. Icyambere, ijambo Umwuka Wera akarushaho kutwumvisha uyu mwanya, ubuzima bwacu buhinduke, Imana isohoze icyo yari duhereye uyu munsi, byandikwe. Uwiteka akadusukiye vino nshya, Uwiteka ko yumva gusenga, tumubwire ibyacu byo twifuza, byandikwe ko Uwiteka ari we udutabaye, Yesu ko ari we udusukiye vino nshya, Yesu ko tumwizeye, icyo ababwira cyose mugikore mu izina rya Yesu Kirisito. Turagushimiye Mana, urakoze kubwira ijambo, niyo wageze mu bukwe bw'Ikana. Mwami, turasenze uyu mwanya, turasenze imitima Yesu, abantu batabasha kuvuga ibyo ibibababaje, abantu batabasha gusenga, ongera ukangure imitima yacu, ongera ubyutse imitima yacu. Mwami, iki ni igihe cyo gushaka mu maso y'Imana, iki ni igihe cyo gushaka Yesu, iki ni igihe cyo kwikomeza kuri Yesu, iki ni igihe cyo kubitsa mu ijuru imbere ya Yesu, ni igihe cyo guhunika amasengesho mu izina rya Yesu, ni igihe cyo guhura na Yesu kugira ngo atubere umujyanama, kuko amazi si yayandi, atubere umujyanama kuko ibihe bigenda bihinduka, ariko nitwemera Yesu akatubera umujyanama, biri butworohere, inzira y'agakiza iri butworohere, inzira y'ubuzima iri butworohere mu izina rya Yesu. Ndasenze Mwami kugira ngo tukwizere, ndasenze Mwami kugira ngo tukumvire, ndasenze Mwami gumye ukorere muri twe, Mwami, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Yesu, ongera usuke kwizera mu mitima y'abantu, abantu bizera, abantu bahagarare mu kwizera, basengere mu kwizera, dutsindire mu kwizera. Haleluya! Yesu, ku kwezi tubashe gukora icyo ushaka, gukora icyo ushaka, icyo ababwira cyose mugikore. Icyampa tukukumvira Mwami uku kwezi, kuko kumvira Yesu, icyo ushaka Mwami gusoza ku buzima bwacu tukumvire, icyo ushaka ko aricyo aba aricyo kiba mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, himbazwa Kirisito mwiza, icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Umunsi mwiza, ukwezi kwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Wibuke gukora subscribe na share niba ugeze hano bwa mbere, kandi ubyutse n'abandi basenge, ntukikunde, gira abandi ubyukije nabo.